byabiro 20 byabiro 10 cyaba kimwe ntago byemewe icyambere gikome nuko ibyinji ari kubifata ibyo tutafashe turasaba abaturage kuduha makuru nabyo ngo tubifate Amazina yanjye nitwa Mirirwe Habat. Nge ndi umugande ukomoka muri district ya Kabare. Wageze mu Rwanda ute? Hino musheja wa Anteres. Umugabo yarampamagaye ambwira ko akeneye urumogi maze kurubona mubwira ko yaza akarwitwarira ariko icyo gihe yarampakaniye tuvugana ko twahurira ku mupaka mpageze bahita bamfata. Twabuganira umwe mpa uko nabe ncarigiraci ndi kurimo umwe mu nsharo kwawe taho bahika barankwata ari musanzwe mukorana se yarahoraga mpamagara kuri telefone ati kisa akaguhamagara kubwira ngo mushakire bino irino tabi iriye tabi rivuge twumve ryitwa tubyetaga nzaye ngo nurumugi mu Rwanda hanyuma se iryo tabi hara kuko ni ryinshi arantu muri hinga mwari saruraga hino ri rugago gwa kura ubwo mu Rwanda Uti mukabare district none district kwayo wari wimazemo igihe kingana gute nari nkoze nari nange muri ku kwa mbere kuga umwaka n'inshuro zingahe wari uruzanye kuzana urunigo nari nazanye go urundi go nagurishije ni umwana waje kurufata iwacu mu Buganda bagura amafaranga ngahe amafaranga angahe ubwo go batwaye uruba batari bakanyishuye ari bari bakakwishuye mwari mwumvikanya ngahe ibihumbi 220 imitwaro by'amanyarwanda by'amanyarwanda ese mwinjire kuwe mupaka ni hano kanyenzuge ni mbuzi kivuye hijya gatoya wafashwe hari ubutumwa waha abandi bava Uganda bazanye ibiyobyabwenge mu Rwanda nababwira ngo babireke batongera kubizana ingingo ya 263 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu Rwanda iteganya ko umuntu uwo ari we wese uhinga ugemura byumvikane kuko nicyo azakurikirana ko kugemura ibiyobyabwenge cyangwa ugurisha ibiyobyabwenge mu kindi gihugu iyo abihamijwe n'urukiko ashobora guhanishwa imyaka 20 ndetse kugeza ku 25 agacibwa ni hazabu iri hagati ya miliyoni 15 kugera kuri 20 uyu mugabo rero akurikirana uko akekwaho kugemura ibiyobyabwenge mu Rwanda yafashwe atafashwe uko yafashe ubwa mbere iyi ni inshuro ya kabiri yari abikoze ubwa mbere ajye mu ibiyobyabwenge abo yabigemuriye turabafata tubona amakuru ndetse baza no gufungwa ubwa kabiri yabigerageje arafatwa abizanye arafatwa byumvikane rero yuko ikigaragara ni iki ikigaragara ni uko nk'uko twagiye tubivuga ibiyobyabwenge bituruka hirya no hino mu bihugu duhanye imbibi twagiye tubyerekana buri munsi icya kabiri ni uko bifite isoko mu Rwanda cyane cyane mu rubyiruko muzi ko tujya dufata urubyiruko rubikoresha cyangwa se rubicuruza uko mwabibonye rero uriya mufuka w'ibiro 20 ubwa mbere yagurishije 10 ngira ngo aravuga ati wa mugani birashoboka aje azanye 20 none harafata icyo tubwira abaturarwanda ni iki icya mbere ibiyobyabwenge duhereye no kuri ibi nta kamaro byari bifite uretse kwangiza abikoresha urubyiruko cyangwa n'undi muntu wari wese ubikoresha ibiyobyabwenge ntabwo ari ukuvuga ngo ni byajya kumara byajya kugira neza umuntu hari icyo byajya kumuvura ahubwo byajyaga kwangiza ubuzima bwe ikindi ni uko turasaba abaturarwanda kuduha amakuru kuko ibyo byose tubigeraho bwa mbere abizana twabonye amakuru dufata abo yabizaniye turabibafatana ariko nanone n'ubu ngubu abizanye arafata ntibaduha amakuru rero ariko noneho ibiba byashoboye kwinjira tutabibonye nabyo baduha amakuru kugira ngo mu by'ukuri tubifate bitaba ibyakwirakwiza mu baturage mu rubyiruko muzi yuko ari ibiyobyabwenge nyine ntacyo byamarira byaba ibiro 20 byaba 10 cyaba kimwe ntabwo byemewe icya mbere gikome ni uko ibyinji ari ukubifata ibyo tutafashe turasaba abaturage kuduha amakuru nabyo ngo tubifate ubutumwa twaha bari abaturage baturiye mipaka ni uko icya mbere ibintu byose byitwa ibiyobyabwenge mu Rwanda uko bigenwa n'amategeko y'u Rwanda bakwiye kubyirinda
zaba arizo kanyanga byaba ari urumogi nibindi byo byose byitwa ibyo byo bwenge uko amateka y'u Rwanda biteganya nibabyirinde nibakora akazi kabo kubera yuko ibyo byo bwenge nta kamaro bizabagirira ntabwo bafatwa nkabo bafashwe mbere babiguze ngo uje muri gereza none umuntu avuga ati bya bintu birashoboka yongera garuke nabwo afatwe nejo bazane kanyanga bafatwe ngira mujya mubyumva icyo dukangurira abaturage bacu nuko ibintu bakwiye kubivamo bakareka kugira ngo babicuruze ariko nababizaniye babamaganira kubabwira iti nyamuneka iyo bintu hano amateka arabihana